Ese ashimwe cyane, bene data. Amena. Tunejejwe n'Imana kuri uno munsi kubera ko ikitwitayeho. Amazina ni Bishop Dr Sakindi Claude, umuyobozi w'itorero rya Restoration of Carmel Pentecostal Church, nkaba ndi n'umwarimu wa Bibiliya mu ishuri ryitwa Grace International Bible University, kandi nkaba ndi n'umuvugabutumwa n'umwigisha kuri Menya Ijambo TV, ari nayo iyi channel yacu urimo kureba. Yesu abaho umugisha mu izina rya Yesu. Turabakiriye, turabakunda, turabishimiye. Abumva ubu butumwa tubwiriza kandi mubukunze, mwajya mutubwira ko mwabukunze, kuko biratunezeza, tumenya ko hari ibyabunguye. Si ibyo gusa, kandi wanajya ubwira n'abandi, ukabasharinga kugira ngo nabo bamenye kandi basobanukirwe neza ubwiza bw'ubutumwa bwiza. Ibyo rero ni icyifuzo cyacu dufite, kandi abanyumva n'abandeba mwese, ndizera neza ko muzadufasha kubigeza ku bandi. Yesu Kirisiti Umwami wacu abaha umugisha. Reka dusenge, hanyuma tuganire ku mutwe w'ijambo witwa ngo menya imbaraga z'ijambo, imbaraga z'ibuye. Imbaraga z'ibuye nizo nshaka kugira ngo tuganeho uyu munsi. Biri mu ijambo ry'Imana, hanyuma turabisobanuraho, nawe ubisobanukirwe, umenye neza ukuntu ugiye kujya ukoresha iryo buye. Mwami Yesu Kirisito, turagushimye kuko uri mwiza kandi ukiranuka. Iyo dusomye amagambo yawe aratunezeza, ijambo ryawe ridusubizamo imbaraga, kandi amagambo yawe niyo yatwubatse, aduhesha ibyiringiro, kandi niyo yatuzuye ubwo twari abapfu. Hanyuma arangije ati ijambo ryawe riduha n'ibyiringiro bitwemeza neza ko tuzabwa ubugingo buhoraho, kandi ibyo byemeranya neza n'imitima yacu n'ubugingo bwacu. Kandi turagushimye ko ukiri kumwe natwe no muri kino gihe cya none kiruhije, ndetse no mu gihe kizaza tukazabana nawe iteka ryose, mu izina rya Kirisito Umwami wacu, amen. Yesu ashimwe cyane. Nk'uko nababwiye, nabasobanuriye yuko tugiye kwiga ijambo ry'Imana mu gitabo cya Samweri wa mbere, igice cya 17, umurongo wa 38, nuko turakomeza tugeze kuri 40, tuze gusimbuka dusome no 49. Reka nsabe umusomyi ansomere mu izina rya Yesu. Reka dusome mu izina rya Yesu. Samweli wa mbere, ibice 17, umurongo wa 38 kugeza ku wa 40. Ijambo ry'Imana riravuze riti: "Maze Sawuli yambika Dawidi imyambaro ye n'ingofero y'umuringa ku mutwe, amwambika n'ikoti riboheshejwe iminyururu. Dawidi ahera ko yambara inkota ku myambaro ye, agerageza kugenda kuko yari atarayigeramo. Dawidi abwira Sawuli ati: 'Simbasha kujyana ibi kuko ntabimenyereye.' Nuko Dawidi arabyiyambura." 40 haravuze ngo: "Aherako asingira inkoni, arayitwaza, yitoraniriza amabuyenge atanu mu kagezi, ayashyira mu ruhago rw'imvumba y'abashumba yari afite. Kandi yari afite umuhumetso mu ntoki. Nuko yegera Umufilisitiya." Amen. Amen. 49. 49. Dawidi akabakaba mu mvumba ye, akuramo ibuye, ararirekera, arikocora Umufilisitiya mu ruhanga, ririgitamo, yikubita hasi yubamye. Amen. Amen. Yesu ashimwe cyane. Muri ino nkuru, ni inkuru kandi iri live, ni ibintu byabayeho, ntabwo ari umugani. Ibi bintu dusoma muri Bibiliya, muri Bibiliya dufitemo uburyo bwinshi bw'amagambo, dufitemo imigani, dufitemo ibitekerezo, dufitemo amateka, dufitemo n'ibikorwa byabayeho, ku buryo ayo mateka ibyaba avuga ari ukuri. Uyu mugabo witwa Dawidi yabayeho, tumusoma mu gitabo cya Samweri nyine nk'uko mubibona, ndetse no mu bitabo by'ingoma n'abami. Uyu muhungu yavutse ari umwana wa nyuma mu rugo rwa Yesayi. Yari umwana mutoya cyane, aragira intama, arangije adafite n'icyubahiro ndetse atazwi, ku buryo umunsi umwe umukozi w'Imana witwa Samweli yahamagaje Yesayi ngo ahamagare abana be, yibagirwa Dawudi. Ntabwo yamwibagiwe gusa, yari azi ko ari nta gaciro afite gakomeye cyane mu byo bashakaga no mu byo bari bakeneye, we atari kubibonekamo. Ibyo ngibyo ni ukuvuga ngo abo Samweli yari akeneye ku bwa Yesayi, abo Samweli amaze gusobanura impamvu ashaka abana be, Dawudi yumvise, amini, Yesayi yumvise ko Dawudi we atari muri abo ngabo, bituma we atamuhamagaza, kuko abo yakekaga bakenewe bari muri bariya bandi. Yesu ashimwe cyane. Noneho rero uyu Dawudi turimo kuvuga, ari nawe urimo kuvuga muri iki gice cyane, yaje guhura n'ikibazo cyo kutemerwa, ariko yihagararaho arashikama, ndetse yumva nta bwoba afite. Yesu ashimwe cyane. Igihe kigeze cy'Imana kigeze, ntabwo ndi bujya muri détails cyane, wenda mu bindi bihe nzabisubiramo, kuko aya magambo tuzongera tuyavugeho, ariko tutagiye muri détails nyinshi. Dawidi yageze aho ngaho, Imana iramumenya, iramutoranya, kuko nawe mu ishyamba yabaye busy n'Imana, aba busy n'Imana, aramya Imana, asenga Imana, ahagararana n'Imana, yizera Imana. Kandi koko umuntu utagira se, ise utakimwemera, bakuru be batamwemera, ubwo urumva na nyina wenda ntiyamwemeraga, ntabwo tubizi, bene wabo ntibamwemera, nta kundi yari kubigenza, yahise ahungira ku Mana, aba ariyo asigarana yonyine mu buzima bwe, ibyo yahuraga nabyo, ibyo yacagamo, ku buryo Dawudi, tekereza nawe, unyumva atekereza nawe, aho Dawudi yishe intare ntabibwire, akabura uwabibwira, akica ingwe ntabone uwabibwira, murumva ko yari ari hasi cyane, yari ari hasi cyane, asuzuguwe. Ariko igihe kimwe Dawudi wizeye Imana, wagendanye n'Imana, aza kugemurira bakuru be, abagemuriye ku rugamba asanga ibintu bimeze nabi. Iminsi 40 umugihaze cyitwa Goriyati kibamereye nabi. Ariko reka nkubwire, Dawudi ahageze, kubera yuko mu ishyamba aho yaragiraga intama yari busy cyane asoma ibyanditswe, noneho kubera gusoma ibyanditswe yari azi neza ukuntu intambara z'umwuka bazirwana. Noneho ikibazo, Sawuri wakuriye kwa Matiri mu rugo rukiza cyane, yabaye busy, ntiyamenya uko intambara z'umwuka bazirwana. Amenya technique za mubiri, amenya technique z'abantu, ariko ntiyamenya technique y'umwuka wera na technique y'Imana. Noneho bituma urugamba arurwana iminsi 40 atazi uko arurwana. Ariko haje umuntu uri busy mu ijambo ry'Imana, uzi neza ijambo ry'Imana, uzi neza uko ijambo ry'Imana bahangana n'ibyanditswe. Yumva baratuka Imana, yumva Goriyati aratuka Imana, yumva Abafilisitiya baratuka Imana, ararakara, aravuga ati: "Ibi bintu ntabwo nabyemera." Arabaza neza. Muri uko kubaza no gushaka kumenya amakuru, mukuru we ararakara, aramubwira ati: "Wakantu hano wazanywe n'iki twa dutamba twaso?" Aramubwira ati: "Mwene data, ni iki kikurakaje? Ni iki gituma uvuga nabi? Ese hari icyaha nkoze?" Bibiliya iratubwira ku murongo wa 28, 29 ngo Dawudi arahindukira, ngo akomeza kuvuga nk'ayo magambo, amutera umugongo, atera umugongo mukuru we, akomeza kuvuga nk'ibyo, yigira imbere. Uko amutera umugongo niko yagiye yegera Sawuri. Noneho muri kwa kwegera Sawuri bituma hari izindi mbaraga, abantu bamumenya ari benshi, babwira Sawuri bati: "Ariko hari umwana udasanzwe arimo kuvuga ibidasanzwe." Baramubwira bati: "Muzana." Aragenda amugera kuri Sawuri. Ageze kuri Sawuri arongera nawe aramubaza, ariko Sawuri akimubareba amaze ngo: "Ni uwo kwandi?" Mu Bisaheli rero bakundaga no kumenya imiryango n'ibindi. Arangiye baramubwira ngo, urumva ise wa Sawuli wa Dawudi ntiyarazwi, na Dawudi ntiyarazwi. So aho nkabona hari agasaza kitwa Yesayi gatuye i Betelehemu iyo ngiyo, mbese ibintu nyine bitafatika. Nuko ati: "Ngaho mwana, mbwira uko uri bubigenze." Umwana yatangiye amubwira ati: "Uriya mugabo namwica." Undi amubwira ati: "Oya, uriya mugabo yigiye mu Burusiya, yigira mu Burayi." Mbese ibyo siko bimeze, ariko ndashaka gutanga ingero. Ni ukuvuga ngo yavuze ibigwi, Sawuli atangira kuvuga ibigwi bya Goriyati, amubwira ati: "Uriya yize intambara, ni umuntu umenyereye intambara, w'umuhanga, w'igihangange." Nk'uko uyu munsi tujya tubivuga ngo uriya yize igisirikare, yamanukiye mu mitaka, uriya yamanukiye mu ndege, uriya ni umuparakomando. Mbese urabizi abantu ibintu ukuntu tubivuga, tukavuga ibintu byinshi ko umuntu yabaye ari igihangange. Ibyo babivuga, Sawuli ari urimo kubivuga kuri Goriyati. Dawudi aramubwira ati: "No, ibyo ngibyo nta nibyo, arabizi, yarize, ni umuhanga, ni igihangange, ni muremure." Sawuli yari umugabo muremure muri Isirayeli, ariko Goriyati yari umugabo muremure ku isi, yapimaga metero 2 na santimetero 72. Amen. Ibyo birumvikana uburebure bwa Sawuli. Yapimaga metero 2 na santimetero 72 z'uburebure. Ibyo bigaragaza yuko kuri ino si noneho akagira ubunini, yari umuntu udasanzwe ku isi, usa n'utarabaho. Birashoboka yuko nyuma ye nta wundi wabayeho. Yari umugabo uteye ubwoba cyane. Noneho rero ba Sawuri bari barahungabanye. Dawudi aramubwira, none reka nkubwire kandi Dawudi nawe niwe muntu wari mugufiya ku isi muri icyo gihe, mu myaka ye, mu butoya bwe. Umugabo yabuze imyambaro imukwira, bamwambitse imyambaro. Sawuri yagerageje kumwambika imyenda, abura imwe imukwira. Umuntu wabuze imyambaro imukwira, akabura inkweto zimukwira, akabura ikote rimukwira, ngira ngo nawe urimo kubyumva. Ni ukuvuga ngo yari mutoya cyane mu gihe yarahanganye n'umunini cyane. Yesu ashimwe cyane. Amen. Haleluya. Amen. Iyi nkuru ya Dawudi ijya inezeza cyane, iyi nkuru ijya Dawudi ijya inezeza cyane. Nanjye nkumva ishatse kuba Dawudi, kuko nanjye ndi Dawudi muri kano kanya mu izina rya Yesu. Amen. Ngomba kwiyaturaho no kubyemera ko ndi Dawudi mu izina rya Yesu. Dawudi yarapfuye, ariko umwuka wa Dawudi ugomba kuba muri njyewe mu izina rya Yesu. Amen. Haleluya. Ba Goliyati bagomba nabo gupfa mu izina rya Yesu. Amen. Kandi nanjye mpanganye n'ibintu bindusha uburebure, bikandusha ubunini, bikandusha ubugari, bikandusha ubwenge, bikandusha amashuri, ariko nzabitsinda mu izina rya Data n'Umwana n'Umwuka Wera. Noneho reka nkomeze, ariko kari kaje. Amen. Dawudi birakomeza, asobanurira Sawuri. Sawuri rero we ntibajya bamutera umugongo, ahubwo Sawuri burya ashoborwa n'ubuhamya. Sawuri ashoborwa n'ubuhamya. Abantu batajya bafashwa n'ubuhamya, batumva ubuhamya, niyo babuvuga ntibabwemere, ni bakuru bacu. Yesu ashimwe. Ba Eliyabu iyo babwiye ubuhamya barakwica, ijosi baricaho. Ariko Sawuri iyo umugeze imbere, umubwira ko wishe intare, ukamubwira ko wishe ingwe, ukamubwira ko wishe imbogo, ukamubwira ibyo wahuye nabyo, agahinduka, agatetema, akiyambura. Yesu ashimwe cyane. Hallelujah. Dawudi rero abibwira, kandi reka mbabwire, nabwo bwa mbere Eliyabu yari yumvishe amenye neza yuko Dawudi yishe intare, ntabwo yari yakabyumviseho. Amubwira ati: "Rero muzehe, ntugire ikibazo, technique za Goriyati ntacyo zivuze. Technique za Goriyati, ubwenge bwa Goriyati, ubuparakomando, kumanukira mu ndege, ubushobozi, indimi nyinshi, amafaranga menshi, ubunini, uburebure, ntacyo bivuze." Ati: "Reka nkubwire, njyewe ukundeshya uku nguku ntageza na metero, ariko mu ishyamba iyo ndagiye intama za data, intare ikaza ikayifata, ndayikacira, nkayiyora, nkayishwanyaguza, nkayica. N'intare n'imbogo yije ndabikora. Maje kwica imbogo, maje kwica ingwe, maje kwica idubu, maje kwica intare. None rero Imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo Hallelujah. yamfashije, ikampa imbaraga zo kwica izo nyamaswa z'inkazi nawe uzi, ntabwo bureke kumpa imbaraga zica uriya mupagani watutse izina ry'Uwiteka Imana utarakebwe. Uyu munsi nangira mu ngabiza, humura." Hallelujah. Ayaya, ubutwari bwa Dawudi bwamwemeza ko ibyo Dawudi avuga ari ukuri. Aravuga ati: "Nta kundi, genda, ariko banza ukore gutya." Amwambika imyambaro, amwambika inkweto, arangije amuga ati: "Muzehe, ntabwo mbimenyereye." Hallelujah. Ntabwo mbimenyereye. Reka nkubwire, hari abantu uzabana nawe bashaka kuwukora nk'uko babishaka, bashaka kukwambika imyenda yabo. Hari abantu bashaka kugenda mu muhamagaro wabo, bashaka kusenga nkabo. Niba basenga bicaye, bagashaka usenga wicaye. Niba basenga bunamye, bagasenga ko. Ntuzakore nk'uko Sawuri akora, kora nk'uko Umwuka w'Imana uri muri wowe akuyobora gukora. Ibyo ni byo bizima, ni nabyo Imana ishyigikiye. Abantu ngo yamwambitse imyenda, amwambika inkweto, amwambika ibintu byose, ndavuga ati: "Simbimenyereye." Hari ibyo amenyereye, hari ibyo umenyereye, abanza aribyo ugenderamo. Ibyo utamenyereye ntuzabikore, kuko ntabwo Imana izagukoresha ugendera mu mavuta y'abandi, no mu buyobe bw'abandi, no mu ntege nke z'abandi. Erega iby'abandi ni intege nke kuri bo, kuri wowe, nubwo byaba ari imbaraga kuri bo. Wowe hari ukuntu Imana yakuremye, irakudesigninga bitandukanye, ku buryo iyo wambaye ibya Sawuri ntabwo Goriyati yapfa. Hari abantu bambaye ibya Goriyati, hari abantu bajya kurwana na Goriyati bambaye ibya Sawuri. Dawudi yari umuhanga, yari umunyamwuka, aravuga ati: "No, I don't have experience with those." Yesu ashimwe cyane. Arabyanga, arabyiyambura. Ntubazakubwire ngo senga utya, senga. Bibiliya twigisha gusenga, ariko ukumva Umwuka Wera kuyobora, ariko ubigenza. Reka kwambara iby'abandi. Bana sivesana, ntabwo nshaka kwambara iby'abandi, ntabwo nshaka. Iyambure iby'abandi bashaka kukwambika. Arangije umuhungu ngo yari afite imvumba, yigira imbere, aragenda ngo akora mu mvumba, ngo yari afite umuhumetso, ashyiramo ibuye. Ariko bitaragenda, Goriyati akireba ka Dawudi, avuga ati: "Ko Abisirayeli noneho iyi technique batangiye niki?" Yumva biramucanze. Yumva biramushobeye, bagiye kubonabona akantu umukenke warengeye katagaragara, karinganiye n'urucaca. Urabyumva, mbese kaheze mu byatsi, kagenda gasimbuka katavamo. Aravuga ati: "Aka ngaka iyi tekinike Abisirayeli batangiye niki?" Aragenda agenza, amaze gukora ubushakashatsi arahamagara ati: "Niko Sawuri, nawe koko ubu se mwanyise imbwa kuri runo rwego, ku buryo munzane ako gacuke, ako kana kacyonka, niko muzanye ngo ndwane nako? Bigenze gute ku buryo noneho mwasaze, mwabaye ibigoryi?" Dawudi aba yamwumvise, avuga ati: "Muzehe, warwanye n'abantu, urwana n'abantu, ariko uyu munsi hari ibisiga bimaze iminsi 40 bitarya bitanywa. None uyu Hallelujah. munsi Imana intumye kubigaburira, kandi nta wundi biri burya birarya wowe." Hallelujah. Haleluya. Amen. Arangira avuga ati: "Uyu munsi igiye kukubagira ibisiga. Ntabwo nguteje wowe, uzanye icumu, uzanye imihoro, uzanye imbunda, uzanye missile, uzanye ibintu byose bikomeye, ariko ngewe ntacyo nzanye, nzanye izina ry'Uwiteka." Haleluya. Hallelujah. Reka mbabwire gatoya. Umusomyi ngiye kumusaba kugira ngo asomere Abalewi 24:16, 24:16, Abalewi, kugira ngo wumve ibanga Dawudi yari afite, umenye n'imbaraga ziri mu ibuye, umenye n'ibanga riri mu ibuye. Haleluya. Iyo umuntu azi ibanga riri mu ibuye, imbaraga ba Goriyati barapfa. 16, 24:16. Abalewi ibice 24, murongo wa 16. Ijambo ry'Imana riravuze ngo: "Uzatuka izina ry'Uwiteka ntakabure kwicwa. Iteraniro ryose ntirikabure kumwicisha amabuye, naho yaba umunyamahanga cyangwa kavukire. Imana iguhe. Natuka izina ry'Uwiteka azicwe." Azicwe. Amen. Soma 27 muri icyo gice. 27. Yesu ashimwe cyane. Reka wenda tuhihorere kubera igihe cyacu. Reka nkubwire, igihe kimwe Dawudi yari azi icyo Abalewi bavuze. Ni ibyago abantu kurwana na Goriyati mutazi ibyanditswe. Goriyati ntiyapfa hanze ya Bibiliya. Ibihangange nka Goriyati, abanyantambara nka Goriyati, ntibajya bapfa ngo bashobore uri inyuma ya Bibiliya. Dawudi rero ibanga yari.